Bakunzi ba Inyamaswa TV ndabasuhuje. Hashize igihe mbagejejeho video yasobanuye byinshi ku buzima bw'imvubu kandi mwayirebye muri benshi. Ndetse na n'ubu muracyayireba. Nasomye comments zanyu ku bijyanye naho twavuze ko imvubu itazi koga, ko idashobora guhumekera munsi y'amazi cyangwa ko idashobora kureremba hejuru y'amazi. Ndifuza kubaha igisubizo cy'ukuri kandi mu buryo burangwa no kubahana. Reka ngerageze kubasobanurira ku buryo noneho abifuza kunguka ubumenyi tubyumva kimwe. Digadi, iyi ni Inyamaswa TV. Inyamaswa TV. Inyamaswa TV. Ukuri guhari ni uko imvubu idashobora koga nk'uko ubusanzwe izindi nyamaswa zoga zibigenza. Imvubu ntishobora kureremba hejuru y'amazi ngo igende isunika amazi ikoresheje ingingo zayo yisanzuye ngo izenguruke nk'uko ingona cyangwa inzibyi zibigenza. Ibi biterwa n'uko imvubu ifite uburemere bukabije, ikagira amagufwa atsindagiye ku buryo biyibuza kureremba hejuru y'amazi. Niyo mpamvu iyo igerageje kugenda hejuru y'amazi ushobora gutekereza ko irimo koga cyangwa se swimming, ariko mu by'ukuri iri gukora ikindi kintu. None se ni gute imvubu igendera munsi y'amazi? Iramanuka igatera intambwe igatambuka igenda ishinga ibirenge ku butaka bwo mu ndiba y'umugezi, ikiyaga cyangwa ikizenga. Hari igihe yijugunya hejuru ikamera nk'iyidunda, bivuze ko imara amasegonda makeya igerageza kuguma hejuru y'amazi, hashira akanya bya biro byayo bikayitsikamira ikongera ikibira. Iyo igeze mu mazi imara iminota runaka yafunze umwuka, ubundi ikongera ikijugunya hejuru igahumeka. Ni muri ubwo buryo ushobora kuyibona yibiye yose uko yakabaye, ikaba yamara nk'iminota 5 ukabona yoburukiye ahandi. Ariko ntibivuze ko ibiri koga bya nyabyo. Ibiri kugenda munsi y'amazi ikabikurikiranya no kwidunda ikajya hejuru, bityo ikabasha kuva ahantu hamwe yerekeza ahandi. Ubwo rero niyo mpamvu mu Cyongereza bavuga ngo hippopotamus are bad swimmers. Niba wumva ubwo buryo zikoresha nabwo twabwita koga, sinakubuza. Ariko nizere ko wowe niba uzi koga udakoresha uburyo nk'ubwo ngo wumve birakunyuze, ahubwo ubikora mu buryo bukurikira. Ubusanzwe iyo wavuze ko nk'umuntu azi koga biba bisobanuye ko amara igihe kinini areremba hejuru y'amazi, agakoresha ingingo ze asubiza amazi inyuma bikamufasha kugana imbere. Imvubu nta na kimwe ikora muri ibyo. Bizisaba gukoza ibirenge byazo hasi ku butaka kugira ngo zigire imbere. Imiterere y'umubiri wazo ni ukuremye. Amagufwa atsindagiye azibuza kureremba. Amaguru afite imbaraga azifasha gusimbuka ziva mu ndiba zigana hejuru. Amaso n'amazuru byazo bitereye hejuru bituma zibasha guhumeka bitabaye ngombwa ko ibindi bice by'umubiri biva mu mazi. Iyi miterere iratangaje. Imvubu zimara amasaha menshi y'umunsi zihagaze mu mazi kugira ngo zirinde uruhu rwazo kwangizwa n'izuba. Nanone bizirinda amakimbirane n'izindi nyamaswa zo ku butaka. Kumara akanya mu mazi zibitesha kuba zahagaze aho amazi atazirengera kandi zikaba zabasha gutambuka, si koga cyangwa kureremba. Impamvu bamwe muri twe bishobora kubagora kubyemera ni uko iyo twitegereje imvubu turi kure tuba tubona irimo koga. Ariko itegereze neza aya mavideo. Ubu noneho ndatekereza kumenya ukuri. Mu gukora iyi video navuganye n'umwe mu bahanga mu by'inyamaswa, akaba ari n'umwanditsi w'ibitabo bivuga ku kurengera inyamaswa ukorera muri pariki y'igihugu y'Akagera. Mu kazi ke ka buri munsi hari ubwo bimusaba gutwara ubwato aho agenda anyura iruhande rw'imvubu azegereye cyane, rimwe na rimwe zikamwirukankana. Nanone twifashishije inyandiko z'ibigo bikomeye bivuga ku nyamaswa, iz'amakaminuza n'abashakashatsi bakomeye ku rwego rw'isi. Muri description y'iyi video turashyiramo zimwe muri izo references nk'uko hari bamwe mwabisabye. Hari n'uwabajije ngo ni gute yirukankana ubwato. Nawe yarebeye video. Urabona ko imvubu itamara umwanya munini yiruka ku bwato. Irazamuka yasanga wisize ikongera igasubira munsi ikiruka ikuburukira imbere gutyo gutyo. Iyi mikorere n'imiterere by'imvubu
ntibikwiye gutuma tuyisuzugura, ahubwo ikwiye gutuma turushaho kuyitangarira kubera uburyo ari inyamaswa y'inyamabere ishobora kwirwanaho ikabasha kuba mu mazi no ku butaka. Kuba ibasha gufunga umwuka umwanya munini munsi y'amazi ni ikintu gihambaye, ariko ni ngombwa ko twemera gusobanukirwa ibintu bishya tudasanzwe tuzi. Byaba byiza kurushaho tukikorera ubushakashatsi bwimbitse aho guhita duhakana twivuye inyuma. Nicyo kwiga bivuze. Ubwo rero mwese nshuti zanjye, ubutaha nimubona imvubu iri mu mazi muzibuke iki: ishobora kuba iri kugenda ishinze amaguru hasi, cyangwa ikaba ibaye isimbukiye hejuru gatoya ngo ihumeke. Nibwo buryo ibaho. Nizere ko ibi byumvikanye neza ku buryo bikuyeho urujijo rwose. Niba hari ikindi kibazo wibaza cyangwa ukundi kuntu ubyumva, wemerewe kubyandika muri comment ariko udatukanye. Tuzishimira gukomeza kubiganiraho. Nagira ngo gusa nkubwire ko iyo uzanyemo gutukana cyangwa imvugo itiyubashye tutabyihanganira. Dukomeze kwibuka ko rimwe na rimwe hari igihe ukuri kw'ibintu kuba gutandukanye n'uko tubibona turi kure cyangwa uko twumva bivugwa. Ubwo rero biba bisaba kwegera cyangwa kutemera ibyo abashakashatsi bagezeho. Nibwo buryo butuma ubumenyi bwacu bukomeza kuva ku cyiciro kimwe bukajya ku kindi. Murakoze kandi mukomeze mukurikire Inyamaswa TV munatanga ibitekerezo ku byo mudasobanukiwe.